mlepe ngo niva mu ruzi karigaturume nkuko abatunzi babwira bakene itungo ry'umugabo ntiriba kubwanwa n'inka irutwa n'ihene iranzwe na kamba uko ubizi kwawe kose naho uzagenda hose umukene n'umutunzi dufite ingorane twese. Okay, kugira ngo turye tukoresha tekiniki henze harabujije amabanki yandi babika hanze katurahona ni nk'ibitungwa kuri bonano kuko baraho ntiboroshe ni nk'umutwe wa Zidane mu ndotondo takaze zikeza k'igihugu kandi ngashimira Imana kuba yarangize umuhungu urupfu rwa Magufuli rwadusize mu macungu ariko harakagwe k'abantu karuronkeyemo inyungu abize ngo bazi ubwenge jye ntabwo nemera niho batuma ndara mpagaze nk'igiti kibendera nanjye ntunyizere murwayi naseye umutima mubi nk'intebe y'imera urutike mbi n'imyuga y'amabeshi hari abakoresha intsinzi z'amaraso nk'abaeliminati abeshi imitima yabo itekereza kure ariko amaso yabo ntareba kure hageze igihe cy'amatora dushyize abagenzi babo ariko iyo turatoye tugacika inyamaswa kuri bo imana niza hanagura amosozi y'umworo kuko amategeko ya motaro ntiyambaye ipantaro abayobozi bo hejuru ntibabishyiramo morare kuko abo hasi imanza zabo zihora ngo mubare mana uraharanira uzatukure muri iri zame kuko bikuyemo ubwenge bafite imitima y'abadoroni uzatinya umuntu ukora ikintu na soni barahari turabaze umwe muri bo ni Wilson. Uwari isene zanye numva atazahamara umunsi ese ko nta cyaha nakoze urubanza ruva kuki abenshi baza akazi k'abasore ko ari ubujura ariko twabandi dukoresha imbaraga zacu gukora kandi ibibazo byacu kuri bo ni amasoro bakibagirira amasengesho yerekeje n'ibiganiro ndasenga Imana yo mu ijuru izampa ibyanjye nzongera mbe nk'amwe nanjye mbona agahenge ariko burya kondomu ntikingira malariya kandi nta wikingira sida yambaye icyandarua mvuze ngo mbivuge ni dishi navuga ariko reka ndekeraho kuko nta wantu inshuti yashumbaga yapfuye bihebye nagize ububabare bwinshi butagira ingano itungo riva ku Mana nshuti yanjye bimenye n'uwigishije perezida n'uwo aracyakennye amen.